Iyi radio mwumva ni radio inkingi, inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radio nyinda basuhuje turi kwambira ku itariki ya 8 y'ukwezi kwa 11 muri 2021. Nkuko rero bisanzwe buri wa mbere tugiye gusesengura amakuru yaranze icyumweru turangije cyo kuva ku itariki ya mbere kugera ku itariki ya 7, ni ukuvuga ejo ku cyumweru. Inkuru rero yabaye kimomo mu mpera z'iki cyumweru, ni ukuvuga muri weekend, n'ubukwe bwa Teta umukobwa wa Fred Gisarwigema. Fred Gisarwigema muramwibuka ko ari wa musirikare mukuru wari uyoboye inkotanyi, agapfa ku munsi wa kabiri batera u Rwanda hari akagitumba. Murumva rero ko arakomeye cyane, bamugize n'intwari, ndetse n'iya stade y'Iremera mu mujyi wa Kigali niho bamushyinguye, bahita aho bita mu irembo ry'intwari. Reka rero turebe impamvu abantu babivuzeho cyane. Impamvu abantu bavuze kuri ubwo bukwe nuko Perezida Kagame yaraje avugamo amagambo adasobanutse, abantu bari baza batese bigenze bitereka tubihere ruhande. Iyo nkuru mu ikubitiro ryayo yatangajwe n'iki kinyamakuru kitwa Rwanda TV. Mwabonaho mudamu Jeannette Rwigema aha rero yafashe mikoro atumira Perezida Kagame ngo avuge ijambo. Reka tumaze twibaze kuri ibyo bintu. Ubundi ntabwo bisanzwe ko uyu mubyeyi niwe wari washingiye, ni ukuvuga rero ko yari kwa ba mwana we yari yajyanye umugeni, yari yajyanye umukobwa we, ni ukuvuga rero ko ari mu rugo rw'abandi, yari mu rugo rw'umukwe. Ni ukuvuga rero ko ubundi mu bisanzwe ntiyagumye gufata ijambo, kuko ntabwo ari we wavugaga, niyo yari kuvuga hari umukwe mukuru yari yatumye, ndetse hakaba n'uwo bita MC mu Rwanda bireze uyu muntu wahitamo kugira ngo avuge amagambo. Byaratangaje ko kubona uyu madame Jeannette Kagame, uyu madame Jeannette Rwigema afata ijambo agatumira Perezida Kagame ngo naze avuge ijambo. Perezida Kagame rero amaze kuhagera ntabwo wagira ngo iyo uyu mudamu, kuko yavuze akajambo gake aravuga ngo Perezida Kagame ngo ntacyo bamuburanye, ngo abana barize, ariko ugasanga asa naho arabivuga atabifite ku mutima. Kandi koko impamvu uvuga ko harimo ni tekinika no kugira ngo bamubwire bati nuza haguruka ukahamagara Perezida Kagame, ntabwo bisanzwe babwiye ko mu misango ntabwo ariko bigenda, ntabwo ari ise w'umukobwa, ntabwo ajya gufata ijambo kwa ba mwana we kandi yamuhekeye nk'uko babivuga. Ni ukuvuga rero ko ibyo yakoze nabyo ntabwo bize n'irya tekinika duhora tuvuga. Perezida Kagame rero ahageze yafashe ijambo, ariko ijambo yavuze ryabaye agahomamunwa, kuko yaratangiye avuga ko Gisa Rwigema babanye ari abana bato nko mu myaka 6-7, ngo bakajya ku mudamu witwa Suzana bakajya bajya kubaza umuntu ngo ari Inyenzi uko babigenzaga barwana. Mbese urumva ari Gisa Rwigema ari na Perezida Kagame ni abana bakuranye bareranywe mu Bugande, ndetse na hariya Kagame yari yaje asa n'aho ari umubyeyi wa Teta, kuko urumva bari inshuti kuva mu bwana, yari inshuti ya se kuva mu bwana. Ariko ibyo yakoze byabaye agahomamunwa, kuko yaraje aravuga ati wowe Teta ngutumye, nawe Jeannette ndagutumye, muzabwire musaza wanyu, kuvuga umuhungu wa Gisa Rwigema, ngo kumva yaragiye kuba impunzi ngo ntabwo ibyo bintu abishaka. Ni ukuvuga rero ko ikindi kintu umuntu yakwibaza ni iki cyatumye Kagame ajya gucyurira bariya abantu ko uwo mwana wabo yabaye impunzi, ko ataje mu bukwe. Ariko byumvikana n'ikintu gikomeye cyane kubona uriya muhungu, kuko nibo bana babiri uriya mukobwa afite uwo musaza we, uwo musaza wo kuba akiri hanze akaba ari impunzi ntabwo ari ibintu byoroshye, ntabwo yabikoze abishaka, nuko hari ikintu gikomeye atumvikanyeho na Perezida Kagame. Icyo kintu kandi umuntu yagikeka, kuko Perezida Kagame nawe yaravuze ati uwo muhungu wa Rwigema twaravuganye igihe kirekire tugera ku ngingo nyinshi, ariko nibo baravuganye. Ni ukuvuga ko wenda Kagame yamubwiye ati sha wowe ibyo bintu urimo nzakurangiza, umwana rero murumva ko ni umusore no kubuye byatumye ahunga. Hanyuma rero ikindi kintu yitishijeho nuko yavuze ngo yagiye mu bihugu by'abaturanyi, ngo ibyo bihugu by'abaturanyi ngo bijya bishaka kubirataho, ngo ntacyo byabagejeje, ahubwo yavugaga Ubugande. Ariko ntabwo
Kagame ntabwo ganye ntabwo yabariho ntabwo yabarafashe ubutegetsi ari kumushohora ateze. Nokuvuga ko hari abarimo yitera amajiki byabo n'ije mbabwira ni byabo ni ngo umuntu kuvuye amaso urayamukanurira. Kagame atagira ubugande ntacyo yari gukora ntacyo ariko bacyoroza. Hanyuma rero abantu bakomeje kubivugaho baravuga bati se Kagame kuki ubundi yo ari mu genzi wacu Serge Ndayizeye mugenzi wacu kuri radio itahuka niwe wanditse ku rukuta rwa twitaye aravuga ati Kagame yaje kwica ubukwe resolution yo kwa Teta na Marvin hanyuma aravuga ati message ya Kagame aha even new couple ni yaravuga ati bari bageni bashya se yababwinga iki ngo sibye kuza kubacyurira no kubishongora hanyuma nawe akavuga ati naje mbaze kaga junior gisarwigema aba mu mahanga kubera iki byatewe niki kaga abashaka kuvuga Kagame ngo ni kaga ngo kaga ntabwo yifuza ko junior gisarwigema yaba impunzi ese ubundi umuntu abimpunzi byatewe niki ngo Rwanda waraguye ni ibintu bikomeye cyane wa mugani none se kuki wa mugani gisarwigema ari impunzi nako uriya muhungu witwa witwa junior rwigema kuki ari impunzi kandi wa mugani icyo gihugu cyase icyo gihugu ise yakimeneye amaraso nkuko bajya babivuga murumva rero ko ntabwo ari we wagombye guhunga kuri biza tubira tugaceceka ya Jean Pomsen muramusanga nawe yaravuze ati se umuntu uzana president Kagame yatumye ubukwe bw'umukobwa rwigema budashyigikirwa ukuvuga rero ko nawe yatangajwe n'amagambo yavuzwe ariko cyane cyane ndagira ngo ubushime ibintu yavuze avuga ati mu bukwe ati iyo umuntu yagize ubukwe ni kimwe n'iyo umuntu yapfushije iyo umuntu yapfushije abantu barababara iyo umuntu yagize ubukwe abantu barishima bagashima abageni ko bagiye kurushinga ndetse bakabaha impano ntabwo rero igihe cyo gucyurira ni nk'uko umuntu witabye Imana batamucyurira niyo abana bakoze ubukwe icyo ukora no kubashima ukavuga uti mwabana mwe ni byiza mwateye mu ryo twakoze natwe turi ababyeyi banyu ariko ntabwo ujya kubacyurira cyane cyane ko murabona uyu mukobwa ko ntabwo urabona ko atishimye nawe ibintu arimo bamubwira ntabwo abyumva kuko ntabwo cyari igihe cyo kubibabwira cyo kumucyurira ni ibintu bikomeye cyane hari n'iki kinyamakuru nacyo Verwanda nacyo yaravuze kiti Kagame yavuze ko sinshaka ko umuhungu wa Fred Rwigema yaba impunzi abaturanyi baramushuka aha rero nyine babivuga kubera ko Kagame yaravuze ngo kumva ngo umuhungu wa Rwigema ngo azangwa akagarukira mu baturanyi ngo ibyo bintu ntibishoboka ngo abo baturanyi ngo ntacyo ni nkaho yavuze ati ntacyo dupfana ati yaravuze ngo we ngo nta mwenda azajyana niho kuvuga ati abo bantu b'i Bugande bajya batukomeza kutwirataho ati nta mwenda mbafitiye ni amagambo rero yarakomeye cyane niyo mpamvu muri impera z'iki cyumweru ibinyamakuru byose inkuru byayigarutseho kandi birumvikana kuko Kagame yavuze amagambo akomeye cyane ndetse amagambo ashinyagura yari yabaye wa Kagame muzi mbese wagira ngo yari yagiye igabiro kuko yahageze niho afata abana akabazironda mu byondo n'ahandi rero ubukwe butari ubwo yaraje abushyiramo ibintu byo kumuzambya kandi ubundi mu bukwe ntibyagombaga ariyo amagambo yashobora kuyababwira mu kindi gihe wenda akabatumaho akavuga ati muzabwira umuhungu wanyu ko nishimiye ko yabaye impunzi kandi si nishimiye ko aza akagarukira hari i Bugande kandi abaganda n'abanzi bacu ibyo yashobora kubibabwira wenda mu kindi gihe ariko ntabwo igihe cy'ubukwe ntabwo ari cyo yagomba kubibabwirira murabona rero ko yari yaje kugira ngo abidurumbanye nta kundi umuntu yabivuga andi makuru yari afite kimwe rero n'ay'ubucamanza mu bucamanza twavuga urubanza rwa wa mwarimu profesor muri universite witwa Kayumba Christopher rero ari muri abagabo ejo bundi bamujyanye mu rukiko mu kinyamakuru cye cyitwa The Chronicles kiravuga ngo the inconsistencies inside the government case against Dr. Kayumba Christopher baravuga bati ukwivuguruza no kujahagurika kwa leta mu rubanza rwa Kayumba Christopher rero ngo bari bamureze ko wa mukobwa wamukoreye ngo akajyamo amufata ku ngufu bashyiramo na wa munyamakuru ngo nawe wamureze witwa Mutoni ibyo bintu byose rero iki kinyamakuru kiravuga kiti ari uwo Mutoni yari umunyamakuru ndetse bakajya bakorana ibiganiro nyuma y'imyaka nk'itanu rero ejo bundi Kayumba Christopher ashinze ishyaka baravuga bati hari umunyamakuru wafashe ku ngufu uwo mukobwa witwa Mutoni baramuzana ati yaramfashe hanyuma bazana n'undi mukobwa wamukoreraga nawe baravuga ngo Kayumba Christopher yaramufashe
Hanyuma Christophe rero yabwiye abacamanza ati bajya kumfunga nashinze ishyaka umuntu ukomeye wo mu rwego rwo hejuru ambwira ko ninkomeza gushinga ishyaka ubundi buzima bwanjye bwose nzaburangiriza mu nyuru. Ibyo ngibyo Kayumba yavuze imbere y'abacamanza. Hanyuma wa mukobwa wavuze ngo wamukoreye ngo akajya amufata buri munsi ku ngufu, baramaje batese wa mukobwa kuvuga ko Kayumba Christophe yagufashe imyaka myinshi. Batugo no kuvuga ko muzi imbere n'inyuma bati mbese arasiramwe, umukobwa ati ntabwo mbizi. Batise wakoze imyaka ingavuga imyaka myinshi yakoze mu nzu yabo, baramubaza bati inzu yabo ifite ibyumba bingati ntabwo mbizi. Murumva rero kubyanga ibyo bipapira none byari ni nyine babona umuntu bashaka kumuzambya bakagurira abantu bati muze muvuge, murebuka ko n'uyu mukobwa witwa Mutoni baravuze batese wa mukobwa umuntu wagufashe ku ngufu muri 2017 ubizanye mu 2021 kugira ngo bigende gute. Ibyo ni byo abantu bibaza ariko byari ibyo by'itekinika ry'ubucamanza bwo mu Rwanda, bari aba ribu bagiye gushaka abo bantu bose barabazana, cyane cyane mwabonye ko umuntu bagira gutya bakamuzirika kuri yari by'igitsina kubera ko wenda babazi ko bigutesha agaciro, ariko ngira ngo bitesha n'agaciro ribu ni ukuvuga ko iyo ikazana ibintu nka biri by'ibipapirano usanga ari bitesha agaciro kandi ubundi bagombye kuba abantu b'abanyamwuga. Tukiri kuri icyo gika cy'ubucamanza bagarutse no kuri uru rubanza rwa Theoneste Nsengimana, iki ni ikinyamakuru cyitwa CPJ Committee to Protect Journalists, ni ukuvuga komite irinda abanyamakuru. Iyi komite rero yavuze iti Rwandan journalist Theoneste Nsengimana detained since October. Baravuga bati Theoneste Nsengimana bamufunze kuva kuri 13 z'ukwezi kwa 10 bagomba kumurekura kuko yakoze akazi ke, nta cyaha yakoze kinini, nta cyaha yakoze kigaragara uretse gukora amakuru ati kandi nibyo ashinzwe. Ndetse mwibuka ko mu bucamanza kuko bavuze ko umunyamakuru aho yakuye amakuru ntabwo ategetswe kuhavuga kereka ari juge uvuze ati vuga aho hantu, nabwo akabivuga kugira ngo barinde umutekano we kandi barinde ubusugire bw'akazi ke. Aha rero bari baragiye Theoneste baramukanyaga bati vuga ibyo bintu wabikuye ubundi ngo ntabwo byemewe, niko uriya umugabo ubunganira agatera agashabana yaberetse ko bishe amategeko ko Theoneste yagombye gufungwa. N'uyu muryango rero urinda ushinzwe kuvuganira abanyamakuru murabona ko iyi nkuru niyo ku itariki ya 3 y'ukwezi kwa 11 nawo wavuze ko bagomba kureka Nsengimana Theoneste bakamufungwa. Tukiri kuri icyo gika cy'ubucamanza, iki kinyamakuru cyitwa ni televiziyo, iyi televiziyo yitwa TV One nk'uko nabibonye kuri Twitter yabo, barimo baribaza impamvu igihe umuntu ataramucira urubanza namwe mu ndebere, igihe umuntu ataramucira urubanza ubundi ntibagombye kumwerekana ngo bamuhamye icyaha. Aha rero ngo berekanye abapolisi ngo bariye ruswa mu bintu byo gutanga permis, baraza babereka abanyamakuru bamaze kubafata. Ibi bintu ntabwo ari byo kuko nibyo bitari inshaje mediatike, nibo kuvuga bati kwerekana rubanda bati ngaba baruharwa ngaba abajura ngaba, ntabwo umuntu bamwemeza icyaha. Igihe ubucamanza butari bwamukatira kumwemeza icyaha ni uguca kurenga ku mategeko. Ibintu rero ribikora ntabwo ari byo. Uyu mugabo nibyo yibajije avuga ati yitwa Joseph Sindiheba, aravuga ati ntagiye ntavuze ko ibi bintu Rwanda polisi ikora atari amakosa atahubwo ari n'amahano, ati awa ana professional media nazo zikabigiramo uruhare. Akavuga ati n'ibinyamakuru usanga bidakora kinyamwuga bikabifatira hejuru bikabitangaza ngo ibi bikorwa byuje ubunyamwuga buke bwo kwandagaza abatarahamwa ibyaha ngo bigomba guhagarara rwose. Murumva baraje baraberekana bati aba bantu twabafashe barya ruswa yo gutangaza perimi, ariko uyu mugabo aravuga ni kimwe n'iriya TV One baravuga bati ibiga bintu ntabwo mu munwa, nta muntu umuntu ucamaze utarahamwa cyane ntabwo wamuzana ngo umushyire imbere y'abanyamakuru uvuge ngo nguyu umujura, nguyu umwicanyi, nguyu umuntu wayo ruharwa. Aravuga ati ibyo bintu bigomba guhagarara kandi koko nibyo. David Himbara wa mugabo wahoze ari umujyanama mu by'ubukungu wa Perezida Kagame ejo bundi yanditse inkuru avuga ko Kagame nyine yashyize igihega Agaciro Fund, ariko aribaza ati kimaze imyaka 10 ariko se kimaze kugera kuki. Arerekana ko aho kugira ngo amafaranga bagire icyo bayakoresha bagize batya bakagenda bayatera imirwi bayagira bate, aravuga ngo Agaciro Fund ngo yari imaze kugera kuri miliyoni 196,000 kuko ngo bari bamwe Agaciro Fund ngo ntabwo bazongera kujya babaza imfashanyo mu mahanga. Waravuga ati
Agaciro Fund yarimo miliyoni 196 z'amadolari kandi u Rwanda rurakeneye biliyoni imwe na miliyoni ijana kugira ngo rutajya gusaba abanyamahanga. Yaravuze ati imfashanyo y'amahanga iracyari nyinshi, iracyari nini cyane kubera ko igeze kuri 59 n'ibice 5 ku ijana. Ni ukuvuga rero ko aravuga ati ibyo bavuga ngo Agaciro Fund bizatuma badashaka imfashanyo mu mahanga, ati ntabwo ari byo. Murumva imfashanyo igeze kuri 59 ku ijana ni nyinshi cyane, ni kimwe cya kabiri ndetse binaranze kuko 59-60% ku ijana by'imfashanyo. Murumva ko mu Rwanda hava 40% ku ijana gusa, ni bikeya rero cyane. Ibyo bavugaga ni bya bindi nyine bahora bavuga ngo twateye imbere, twagize ute buri munsi. Ni indirimbo, nicyo bita slogan, ni za slogan, ni ibintu bimeze nk'indirimbo, ariko indirimbo itangiye gusaza, itagifite agaciro. Ikindi umuntu yavuga ni ubwicanyi bukomeje kuba mu Rwanda. Baravuga ngo Rubavu abaturage babyukiye mu myigaragambyo bamagana iraswa ry'abagabo babiri. Abagabo babiri ngo tubisoma hano muri inkuru ya Ve Rwandan. Baravuga ngo mu murenge wa Cyanzarwe mu karere ka Rubavu, abasirikare barinda umupaka bishe barashe abagabo babiri bakekwa kuba bavuye gucora kuzana magendu muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bitera umujinya abaturage babyukira mu myigaragambyo basaba ko bahabwa imirambo y'ababo, kandi ubwicanyi bwa hato na hato bugahagarara. Murumva ibi ngibi bikurikiye abo bishe ibyumba, abo bishe hariya za Gicumbi, mbese hariya cyane cyane ku mupaka wa Kongo barabarasa cyane, kuko bariya abantu bo ku mupaka ntibabaho umupaka ufunze kuko niho bajya guhaha. Ariko nyine ni bya bindi u Rwanda rwazanye rwafunze imipaka, ariko ntabwo rwitaye ku baturage kuko urumva bariya bararya bakaryama, ntabwo rero ubu ibyo biba byitayeho. Mbese ni agahomamunwa. Amakuru y'iki cyumweru naciyemo ariko sinarangiza ntavuze ko nabonye inkuru ivuye mu Rwanda isa naho idashimishije. Abazagira icyo bayimenyaho bazambwira, ntabwo nabyemeza. Ariko umuntu yarambwiye ati ese wari uzi ko mu Rwanda hari amashuri atakigira abana bajya kwiga bageze ku myaka 5-6 bagomba gutangira amashuri abanza? Ntese ibyo bintu birashoboka? Arambwira ati burya porogaramu iriya yo kuvuga twigeze kuvuga yo gukona abagabo ngo batabyara imaze iminsi, imaze imyaka 6 igiye gushira. Yarambwiye ati rwose hari uduce tumwe tw'u Rwanda bashakisha abanyeshuri bo kugira ngo baze kwiyandikisha mu mwaka wa mbere bakababura, ati kubera ko kuva bakona abagabo aho hantu ntabwo bigeze babyara, ati ku buryo ubu ngubu nta bana bakivuka. Kandi koko iyo porogaramu ivuga ko yashyizweho yatangijwe n'uya Dr. Sezibera Richard. Dr. Sezibera rero icyo gihe niwe wayitangije, ndetse imiryango mpuzamahanga irasakuza iravuga iti ibyo bintu ntabwo ari ibintu by'u Rwanda, ibyo bintu ni nk'aho bya bindi hitega ashaka gukora. Avuga ko ari ubwoko bumwe bugomba kubyara bukororoka kubera ko buruta ubundi, ibyo bita eugenisme. Iyi eugenisme rero nubwo ayo mahanga yakomeje kubyamagana, ntabwo byahagaze kuko mu duce tumwe ubungubu rwose ngo hari aho bagiye babikora bahereye iruhande, ku buryo ubungubu nt'abantu bakivuka ngo bajye mu mashuri. Iyo nkuru yanteye kwibaza, ndavuga nti mwakagira Imana mwe, ariko ntacyo nemeje. Uwazagira icyo atohoza aho yazarya kara tukayicukumbura tukareba niba koko ari byo, tukareba imizi n'imihamuro yayo, kuko ni nkuru. Murumva ko nyine bya bindi bashakaga baba batangiye kugeraho, kandi kuko birumvikana niba koko hari abo bakonye icyo gihe imyaka 6 irashize, ni ukuvuga ko urubyaro rwacitse muri utwo duce. Murumva rero n'ayo makuru abaje ndangirijeho birabyane biba amaraso, nk'uko nkunda kubivuga. Ndashaka kuvuga ko iyo nkurira muramenye itazaba ari umwuka agira Imana mwe. Ngaho rero mwirirwe mwari kumwe na Musabyimana Gaspari, naho kwa mbere utaha kuyandi nuko. Iyi radiyo mwumva ni radiyo Inkingi, Inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda.